ikizatuma nshima ndirimba ubwo bazasoma ibitabo by'amazina bati wowe wakoze byiza ukiri mu isi injira mu munezero wa mukozi mwiza bazamuza Mariya mbona inshuti nakundaga maze mbwire Yesu umwami wanshiki icyo gihugu nikizinjira banduye imitima nkeretse abatorewe umwana w'intama niba Imana itwishimira izatubwiza muri Kanani yabera niba Imana itwishimira izatubwiza muri Kanani yabera. Ndabasuje mu izina rya Yesu. Nifuje ko muri uyu mwanya muto cyangwa se munini dutaramana twagirana ibihe byiza imbere y'Imana mu buryo bw'indirimbo kuramya Imana no gutekereza cyane ku buzima bwacu ku rugendo rwacu rwa Kristo. Ese twavuye tugeze turimo turaja ikaze rero tubane muri uyu mwanya kandi Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo riri mu gitabo cya Petero wa mbere ibice 4 umurongo wa 7 hanyuma dukomeze ikiganiro cyo kuramya Imana no kwihimbaza. Ndizera ko hari ikintu Imana yaduteguriye muri uyu mwanya. Wowe muradukurikirana ndakwifuriza kugira ibihe byiza no gutekereza cyane ku Mana. Kadusome Petero, ni Petero wa mbere ibice 4 umurongo wa 7. Bibiliya iravuze ngo iherezo ry'ibintu byose riregereje. Kubera iyo mpamvu mujye mushira mu gaciro kandi mwirinde gutegekwa n'inda kugira ngo mubone uko musenga. Reka dusome iyi ni Bibiliya reka dusome muri Bibiliya yera twumva uko nayo ivuga. Muri Bibiliya yera haravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi nuko mugira ubwenge mwirinde ibisindisha mubone uko mugira umwete wo gusenga. Nta bindi, iherezo rya byose riri bugufi. Ibintu byose turimo turabona, ikirere kigahinduka, ubuzima bugahinduka, abantu barimo barapfa umunsi ku wundi. Iherezo rya buri kintu riri hafi. Niyo mpamvu nategereje ko twarimba akaririmbo hanyuma tugakomeza n'izindi turi imbere y'Imana, twese tubwirana tuganira tureba kuri urugendo rwacu twatangiye. Umubabaro kuri barya twabana mu mirimo waboneka nk'abizigirwa, babuza amazina yabo muri icyo gitabo, bavuga ati mwami twara bakozi bawe, ati nimwumve imbere mwabivume mwanjyajya mwe, birababaje kuja mu muriro.
mubabaro kuri bajya twabana, mu mirimo baboneka nk'abizigirwa, babuze amazina yabo muri ico gitabo, bavuga ati mwami twara bakozi bawe, ati nimwumve imbere mwabivume mwanjyajyamwe, birababaje kuja mu muriro. Ico gihugu nikizijira banduye imitima, neretse abatorewe umwana w'intama, niba Imana twishimira izatugeza muri Kanani yera. Satani wamubiyama zani magarara, aturasa imyambi myinshi yaku muriro, ariko ntashobora gushingura karimbi ku musaraba Yesu yashinze. None isegenya niyawe nk'ukuri gatwaza, umuyaga uhuhuse bigasurirako, zikwata co zuba kuko shizwe ku rutare, ziritse umutima hera cane. Ninjiya hera cane Yesu yaneguriye, mporanywa amazi meza y'isoko idakama, manone yonye iminsi yose wa mutsima w'Imana, nagerere ahera cane. Ninjiye ahera cane Yesu yaneguriye, mporanywa amazi meza y'isoko idakama, manone yonye iminsi yose wa mutsima w'Imana, nagerere ahera cane. Nubwo hari ibigoye, nubwo hari ibitunanije, Satani niko akora, yamazana impagarara ngo aturase imyambi, ariko Yesu yaranesheje. Satani wamubiyama zani magarara, ngo aturase imyambi myinshi yaku muriro, ariko ntashobora gushingura karimbi ku musaraba Yesu yashinze. Muri ibyo byose tuzakomeza twizera Imana, kuko niyo byose kuri twe. Nzizigira nkiriho kugeza kwazuncisha ku kirimba cy'ijuru,
ikizatuma nzizigira mwami wanje mu bizombako byose nzizigira umwami wanje nzizigira nkiriho kugeza azoncisha kukirimba cy'ijuru nzizigira Yesu gusa imbere ya ntebe zohagararayo zabanjanye iminyago nyishikirize Yesu yanyishuriye ya myenda yose yababariye ibyaha atumanirane yanyishuriye ya myenda yose yababariye ibyaha atumanirane yanyishuriye ya myenda yose yarampariye ibyaha byahindutse umweru singiri ciza nkora nibesherejweho n'ubuntu bwayo gusa nezwa n'amaraso ye yanyishuriye ya myenda yose yababariye ibyaha atumanirane nanjye nkora uko nshoboye gufatanya nabo mu ijuru kuririmba no gusingiza Uwiteka ariko ndangije igitondo tuzaririmba n'urufaya ntabera indirimbo uko bikwiriye nanjye nkora uko nshoboye gufatanya nabo mu ijuru kuririmba no gusingiza Uwiteka ariko ndangije igitondo tuzaririmba n'urufaya ntabera indirimbo uko bikwiriye turirimba tuti Ur'uwera Ur'uwera Ur'umwami usumba byose Ur'uwera
era urumwami usumba byose. Tangiriro ry'umunezero wanjye, aha niho umutwaro wamvuye ku mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima yamba nziza, ariko cane cane ndashima umwami Yesu. Nesima umusaraba, nesima eco kituro, kandi nesima uwambambirwe. Imana ibagiriye neza, dukomeje tuzirikana iherezo ryanyu.